dore content wakora mu gihe gito ugatangira kuba monetize. Abantu benshi birazwi yuko bakunze kugorwa no kubona amasaha cyo twakwita watch time, ariko mu by'ukuri mu gihe wakitonda ugakora izi content gihe gito waba wamaze kuba monetize. Kuri izi content ku ma YouTube uri gusanga arizo ziri kugenda ziteninga cyane, nizo ziri kugenda zibona ama views mu buryo bwizewe kandi ziri kubona ama views mu buryo bwinshi cyane. Izi content rero nagushishikariza kuzikora. Tangira ukore izi content maze nawe utangire guhembwa gatubutse. Izi content ziri gukundwa cyane, uwayifunguye wese ari kongera gufunga ari uko arangije. Nuko rero views zikisikiranya gatangira ukayora inote.